waruzi ko ushobora kujya muri Amerika nta viza usabye? Ibyo ntabwo ushobora kubyizera. Ese waruzi ko ushobora kujya muri Aziya nta viza usabye? Ese waruzi ko ushobora kujya muri Oceania nta viza usabye? Ese waruzi ko hari ibihugu bya Afrika bidasaba viza? Ntucikwe. Iki ni ikiganiro, niba uri mushyashya hano nakugira inama yo kanda subscribe, like, share ni comment, kuko amakuru agezweho, amakuru agendanye n'igihe uzajya ubona kuri iyi channel yacu. So rero where can Rwanda passport holders travel without a visa? As September 2024, the holders of passport enjoy visa-free access to 52 countries and territories offering extensive global mobility. Here is a list of worldwide destinations where Rwanda citizens can travel without a visa. So, muri Asia, ibihugu umunyarwanda azajyamo cyangwa se wemerewe kujyamo wowe nkurikira nta visa usabye. Harimo Philippines, harimo Qatar, harimo Singapore, harimo na Sri Lanka. Nono tugeze muri cyo bita North America. North America harimo Barbados. Urumva twageze muri Amerika tayari. Nkuko mubibona hano, muri Amerika harimo Barbados. Yes, hakabamo Dominico, hakabamo Grenada, hakabamo Haiti, hakabamo Montserrat, hakabamo Saint Kitts and Nevis, hakabamo Saint and the Grenadines. Atukajya ubwo hano ni muri North America. Reka tujye muri South America rero. Muri South America tuzasanga igihugu bita Ecuador. Ecuador ni igihugu kiba muri South America, uzajyamo nta visa ugize ute usabye. Reka tujye muri Oceania, harimo Cook Island. Yes, harimo Kiribati, harimo Micronesia, akabamo Niue, akabamo Samoa, akabamo na Vanuatu. Yes, tujye muri Afrika rero. Muri Afrika uzasanga Angola, uzasanga Benin, uzasanga Burundi, uzasanga Central Africa Republic, uzasanga Chad, uzasanga Dominico Republic of Congo, uzasanga Ivory Coast, uzasanga Ghana, uzasanga Guinea, uzasanga Kenya, uzasanga Mauritius, uzasanga Sao Tome and Principe, uzasanga Tanzania na Uganda. Ibi ni ibihugu nkuko mubibona umunyarwanda yemerewe kujyamo nta visa. Nongere mbisubiremo ko nta visa uzaba usabwa. Noneho reka turebe nibihe bihugu muri Aziya wajya musabye icyo bita e-visa. Yes, aha, harimo muri Aziya harimo Georgia na India, hakabamo Kazakhstan. Noneho muri North America harimo Antigua and Barbuda. Barbuda, yes. Noneho muri South America harimo Suriname. Muri Oceania hakabamo Papua New Guinea. Papua New Guinea ubwo muri Oceania nicyo gihugu uzajyamo usabye e-visa. Muri Afrika rero harimo Djibouti, Gabon na Lesotho. Noneho reka turebe muri Aziya ni ibihe bihugu wemere kujyamo usabye icyo bakaguha viza ugeze muri icyo gihugu. Ni ukuvuga wowe utega indege, ufata tike y'indege ugatega ukagenda, then wagerayo bagahita bakwihera viza. Harimo Bangladesh, harimo Cambodia, harimo Indonesia, harimo Iran, harimo Jordan, harimo Laos, harimo Macau, harimo Maldives, harimo Nepal, harimo na Pakistan. Ni bihugu uzagenda rwose utikandagira, wagerayo bakaguha viza ugezeyo. Reka ture muri North America harimo Nicaragua. Yes, Oceania harimo Palau, hakabamo Timor, Timor-Leste, hakabamo na Tuvalu. Muri Afrika harimo Cape Verde, hakabamo Comoros, hakabamo Republic of Congo, hakabamo Ethiopia, hakabamo Guinea-Bissau, hakabamo Madagascar, hakabamo Mali, Mauritius, Mauritania, hakabamo Mozambique, hakabamo Namibia, hakabamo Senegal, hakabamo Seychelles, hakabamo Sierra Leone, hakabamo Somalia,
hakamo South Sudan, hakamo Togo, hakamo na Zambia, hakamo na Zimbabwe. Ibi ni ibihugu rwose turebye ushobora guplaninga urugendo rwawe ukavuga uti yewe ndagiye yes nzashaka visa ngezeyo yo ubwo ku bantu bashaka gutraveringa ku bantu bashaka ibihugu bidasaba visa mushobora kunyarukira muri ibihugu mugakora deni mukagaruka cyangwa se mukajya kwiga cyase mukajya gusura n'inshuti birashoboka ariko ikindi kintu iyo nkoze ikiganiro nk'iki nabibutsa nuko igeze muri bibihugu yes igeze muri bibihugu ugomba kwitwararika ko ubu ngubu ibi byose ni umuntu wese utazarenza iminsi 30 iyo urengeje iminsi 30 bisaba ko akongerera visa. Yesu kajya wininda gukora overstay. Kinduka niwe ushaka kujyayo menya yuko hari ibisabwa nyine. Niwe ugiye of course ugomba gushaka hotel. Yes ugomba gukata cyo bita return ticket. Cya return njani. Ukavuga uti ni nkase niba ari tikendege reka nkatishe tike igenda inagaruka. Pana kuvuga ngo ugiye gukata waniwe. Mukatawaniwe bazahugarura ku kibuga cy'indege. Yes. Ibyo ngibyo rero nibyo nababwira. Ibindi ku bindi bisobanuro mwambaza uhenda nk'umuntu ushaka kujya muri kimwe muri ibihugu akambaza icyo ashaka kumbaza cyose. Ndi hano kubasubiza nta kibazo. Samurakoze cyane Imana y'amahoro ibandindire. Ciao ciao.